Ibyo se byari byo mba ndeba. Ntabwo umwana wanjye, ntabwo njye nzasaba umwana wanjye. Eh? Ntabwo njye nzasaba umwana wanjye, reka reka. Umwana wanjye nzamuzana ku isi, abeho, yishyire yizane, anezerwe, arye ubuzima, ibyo ntakoze abikore. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Abeho mu mahoro nyine. Ushatse kuvuga ko mama wanjye yansabye se? Oya, ibyo si cyo nshatse kuvuga. Wowe wese ubyijyanaho nyine, niba ariko bimeze simbizi, ariko wowe wese ubyijyanaho. Nshatse kukubwira ko umwana wanjye agomba kuzabaho atekanye, afite buri kimwe cyose. Nibyo byifuzo byanjye kandi nzabigeraho. Uzabigereho cyangwa ntuzabigereho. Nzabigeraho. Ntawe wifuza gusaba umwana we, ahubwo yifuza ko umwana we yabaho neza. Uwo wifuza gusaba umwana we nta bwenge bubirimo tu. Ngivuga neza. Kandi nizera ntashidikanya ko iteka iyo wabyaye abana ushoboye kurera, ubuzima waba urimo bwo bwose wamushobora. Iteka nizera ko wabyaye, mu gihe uba wakize biriya bikomere umuntu aba afite, iteka umwana wabyaye wamutunga kandi akabaho neza. Amina kabisa, muravuga neza, avuze neza, akwiye ama Amake. Akwiye ama Dushyireho ki? Shyiraho icyo ushaka. Dushyireho ki cyangwa dushyireho? Ushobora gushyiraho ki. Bya. Ushobora gushyiraho bya, ushobora gushyiraho byi, ibyo ushaka byose. Akuye amabi. Gayo. Sha, uri umwana mugome. Ariko niba umwana mubi bwakwiye ama byiyongerera. Byi. Gayo, ese urumva ari jye nawe n'undi mwana mubi? Nzaziguha. Mwambara rinete koko. Ajya guhindura. Mpindura iki? Guhindura umwana. Iki nyine? Jya Oya, gukura njye ni byo. gutya man, njye ni gutya, chérie. Chérie, wagiye guhindura. Mpindura iki nyine? Ibi byose. Ni men in black. Jya gukuramo. Ndi umugabo mu mukara. Jya gukuramo. Umugabo mu mukara n'umugore mu mukara. Chérie, wagiye gukuramo ubundi buntu. Nkuremo iki se? Iyo myenda. Yego ko mana yanjye, ngo iki? Jya gukuramo. Kugira ngo bigende biteze. Wambare indi. Indi y'iki se? Indi nyine, iyo myenda ira Iyi iri kukunukira se? Cyane. Ihumurize twumve. Chérie, wagiye guhindura se. Ndanze, ndanze. Chérie, jya guhindura kabisa. Kutipfutse amazuru se? Si kuko Yesu, uyu mukobwa asigaye yiyemera, nsigaye munukira, mujya muvuga. Chérie, jya Mubibone. guhindura imyenda ariko. Mpindura imyenda y'iki se? Wagiye guhindura. Oya, ko nta kibazo iba ifite, ejo ko mbona arayifuze, nongere nyifure bwa kabiri? Chérie, jya guhindura ariko. Ndanze. Jya guhindura. Ndanze. Bakakana isinzirire. Cyangwa izo ndi nkawe ubu ngubu wayinyayemo. Eh? Uraje utsinze amakosa, ngakuramo uyu mupira nawe ukora ikiganiro. Nambaye indi. Nibyo Nta byagushimisha? kintu wambaye. Nibyo byagushimisha? Nibyo byiza. Biragushimisha? Kirafasha. Nibyo biragushimisha. Ah, ni isoni. Sorry, sorry. Ibaze ye, urashaka ko umudigi wanjye ujya hanze? One pack yanjye ni one pack. Ukuremo. Eh, kereka Cyangwa ari ukuremo ikabutura. Kereka ari two pack. Kuramo ikabutura. Ni one pack. Kuramo ikabutura nyine, kuramo ikabutura. Ikabutura yo harimo ikintu cyitwa Yesu Kristo Umwami wanjye. Have, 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 utazakora Zakuramo ishyano. umupira nyine, uyu mupira urarambiranye. Utazakora ishyano wa mukobwa we. Ateruwe. Akase ni kagakoti ka kera kari kararambiranye. Ngakura. Sha, mujye mubyihorera man, wanguriye undi se? Ngakura. Njye ngira umupira umwe. Rinete. Njye nakuriye mu ikanzu imwe nka Yesu Kristo, none muraza umbwira ngo iki? Kuramo rinete ntari. Nawe ati ibyaha mukora ukuntu ari byinshi, nkuyemo rinete nabona ibyaha byinshi. Rero ntabwo mba nshaka kugira ngo mbone ibyo byaha mukora, mbarebera mu gakingirizo. Okay, bande se urebera mu gakingirizo? Bamwe. Mani sawa. Mani iki? Wanze kujya guhindura. Ntabwo komani ngaha, nawe ugenda uhindure. Ndahindura ahantu hatari iwanjye, si mu rugo rutari urwanjye. Uruhe rugo ni urwande? Ni urwawe. Kandi ibyawe ari byo byanjye. Nyine. Ibyanjye nawe bikaba ibyawe. Njyewe rero ikintu ndi kukubwira, ntabwo najya guhindura nta myenda mfite hano. Urambara iyanjye. Iyi genda uyimereze. Urambara ikanzu yanjye. Genda uyizane, genda uyizane ariko ntayambara. Oya. Genda umwambare. Sheri. Nayambara. Mwana wagiye guhinda tugakora Oya, gabanya ikiganiro. amagambo sheri, gabanya amagambo. Sheri, jya guhindura dukore ikiganiro. Ariko si ibintu uri kujya umbwira ngo ngabanye amagambo, urumva mfite amagambo menshi. Ii. Si amagambo ufite mana, yewe uranansuriye ariko mana we. Izina rya Yesu. Usura umusuzunuka, wajya urya ibishyimbo bitagaze, nta soni, urya ibishyimbo byahagaze. Gabana. Ko naragowe koko, urumva umusuzu usura ukuntu unuka ako sheri. Uranuka nk'uwawe neza neza. Reka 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 reka. Nta mugabo usura. Uzi ko unuka nk'uwawe. Nta mugabo usura. Umugabo akora iki? Umugabo arahumeka. Hanyuma umugore? Umugore arasura. Arapoporoza. Arasura. Arapaparaza. Ko nta mugore, nta mugabo. Umugabo ni upaparaza. Oya, ibyo byabaye he? Wabikuye he? Cyangwa ujye mwishyira ku mwanya wa mbere. Ariko umugabo ari umugabo. N'umugore aba ari umugore. Umwami w'u Rwanda, umwami w'isi, umwami w'isi n'ijuru, umwami w'urugo rwe. Yego, Yesu. Oya mani, ugire nose. Mbese Ubwo kuri kwayura. Nyine ndi kwayo. Urashonje, urananiwe, ufite ibitotsi. Urabona mfite iki muri ibyo byose? Ufite ibitotsi. No. Genda ujye kuryama. Ndaryama ese ko hano atari iwanjye kuri wa mugani? Atari iwawe gute? Hano si iwawe. Reka reka, ntukajya umbeshyera. Nanjye ntukajya umbeshyera. Aha. Ok, ngambwira uri ute ndanabwira. Niriwe nshima Imana, niriwe Imana irimo ivugana nanjye, irimo imbwira iti: "Muhungu wanjye, uri umuhungu wa mbere ku isi, ni wowe musore wa mbere ku isi." Wa mbere? Umusore wa mbere ku isi ngendana nawe, mvugana nawe, nkorana nawe, urumva niwe ntuma, niwe ntumwa yanjye mw'iki gihe muri 2026, niwe mwami w'isi yose. Urumva rero kuva Imana igendana nanjye, ikandagirana nanjye ibirenge, iryamana nanjye, ibyukana nanjye, ivugana nanjye, indotesha. By the way, naraye ndose inzozi nziza gusa. Mbwira nk'inzozi warose. Yesu Kristo, ntukagire amatsiko. Sheri, mbwira seri. Narose turimo turagendera mu modoka ihenze mu sherami, tuvuye mu bukwe bwacu. Urumva harimo abazungu, harimo abirabura. Cyangwa abazunguzayi? Oya, ntabwo ari abazunguzayi. Ehe. Oya, sheri, wapi. Harimo abashinwa, harimo abanyaziya, buri kimwe. Harimo n'abanyabukongo. N'abanyekongo n'abanyarwanda benshi, harimo n'abanyakenya. Numvaga Ni ukuvuga ngo warose rero- warose inzozi nziza koko. Narose inzozi nziza. Niko nyine bikubwira nyine. Naroze imbisi. Uzi ko wari ugiye kuvuga nkagira ngo ugiye kuvuga inzozi za danger. Noneho ntabwo ari iza danger. Eh. Izo nzozi narose ntabwo ari iza danger, ariko wa mukobwa ufite ikibazo koko. Eh. Narose mfata imodoka ya Range Rover, brand new model, iri kumwe n'iya Cadillac, iri kumwe n'izindi z'umukara eshatu. Ni uko nguko. Ariko ibintu warose ni inzozi nyine. Ni inzozi nyine. Inzozi iyo zihuriye n'ibisubizo. Tugiye gukira, ariko narumiwe we. Ariko Mana we! Ya, bavuga ngo umushonji arota arya. Niko bimeze. Ewe, inzu Imana yagutumbagije kugeza hejuru, ngewe Imana Urumva nari meze nk'igisiga kirimo kigurukira, urumva, kitabura ibyo kirya, kitabura iki, mbese gifite icyari cya danger, urumva, Mana we! Chéri, uyu munsi Kiri kumwe n'icyacyo Yesu, bigurukana n'ibyana byacyo nk'icumi. Ariko chéri, ikibazo cyawe ni icyo ngicyo nyine tu. Ikihe? Ubwo urumva utabyara abana 10? Kuko muzi kugira se. Kugira ute? Kubivuga. Inyundo ibacura irahari, isuka ihinga irahari, umurima, isambu irahari. Ese ubwo ngubwo Ariko imbuto zirahari. Wibuke ko iyo ushaka kweza ibintu byinshi uhinga mu mirima itandukanye. Uhinga mu mirima itandukanye gute? Yes. Nyine Ushatse kuvuga iyo iki? ushatse kweza ibintu byinshi uhinga imirima itandukanye. Gute rero? Nyine of course niba ushaka kweza ibishyimbo byinshi, ahantu, urugero, Uhinga mu murima umwe wa hegitari 300? Oya. Ibintu uvuga ntabwo bihura. Uhinga mu Umurima umwe uba uhagije wa hegitari 300 cyangwa se hegitari 3000. Ah, no. Urumva, cyangwa se kilometero kare 1000, ½ cy'u Rwanda ushaka wagihingamo ibishyimbo gusa. Iyo ushaka guhinga imbuto zitandukanye, Niyo zaba ari izidatandukanye cyangwa zitandukanye, uhinga mu mirima ushaka itandukanye. wazihinga mu murima umwe. Ako chéri, kuki wahindutse? Nahindutse gute? Kuki wahindutse? Narahindutse. Mbere ko twavugaga ko tuzabyara abana babiri. Oya, Kuki iby'abana wahindutse? babiri, ariko ibyo bintu bibaho? Abana babiri, umwe apfuye byagenda gute? Kuki wahindutse? Nyine umwe apfuye byagenda gute? Nyine kuki wahindutse? Kuki wowe utahindutse ahubwo? Okay. Ntabwo bagusobanuriye. Bana. Gushaka umwana umwe, umwana umwe si umwana umwe, ubwo ngubwo yakumarira iki? Umwana umwe agahita abikira. Ye ko navuze. Byibura abana bane. Ako chéri, uracyakomeje ku bana bane koko? Bane, abana bane, uzi ukuntu aba ari sawa? Umwana wa mbere w'imfura umuhungu, uwa kabiri w'umukobwa, uwa gatatu w'umuhungu, uwa kane w'umukobwa. Hari ikindi kibazo baba bafite? Amashuri yo kubibarihira tukahari, abarimu bo kubigishiriza za cours du soir. Ubwo igihe ubwo uba warabimbwiye kugira nzabyemere. Gute? Nzabyemere. Yii. Abarimu barahari babigisha, aho baba ntabwo hahabuze. Ese ubwo ko mbona ibi byakunaniye kubyumva, ngewe ni ryari uzubahiriza inzozi zanjye? Inzozi zawe ni izihe? Njye inzozi zanjye ni izo kubyara abana. Ubundi nashakaga umwe, ndavuga ni kubera ko ushaka bane, reka tubagabanyemo babe babiri. Babiri. Ubuse nakubwira iki koko, Mana yanjye? Abana babiri. Rero se nanjye ko tujye tugabana, njyewe Ugomba kubyara abana babiri, nanjye nkabyara abana babiri, bakaba bane, si ibyo? Gute? Babiri bawe b'abakobwa na babiri banjye b'abahungu, bigahurira. Ariko ukababyara Gute? ahantu hatandukanye. Ubuye. Ahantu hamwe. Kuri njye? Umwobo ni umwe, inkongoro ni imwe ya dede. Ntujya uhinduka. We warahindutse se? Ntujya uhinduka, chéri. We warahindutse. Uzi njyewe, Mana yanjye, ntukajya unangaza pe. Ntukajya unangaza. Yego, Yesu, yego. Alhamdulillah. OK, naribi tuzabyara batatu. Ntacyo, nta kibazo. Abo bo nta kibazo. Ubwo babiri ni abanjye, umwe niwe wawe. Ntaribi. Ubwo nushaka undi uzamushyira kugira ngo ubuzuze bane. Niko bimeze, babiri ni Babiri n'abasi, ubundi uzabibajyana? Ndakubwira ko ari abanjye nyine. Ubajyane. Abahungu. Ni abahungu banjye. Reka, reka, reka. Abakobwa nibo bawe. Nzaguha abakobwa. Wayi. Niko bimeze. Reka, reka. Aha hasi ngaho. Ubwo se tubyaye abakobwa gusa? Nabakurekera bose. Abagabo muri abana b'abandi koko. Nabakurekera nkayavuga ati: "Mugiye kwa nyoko, dore nguriya nyoko." Ubu muri hari igihe ubyara umukobwa nk'uko nanjye nabereye umugisha mama wanjye. Ibyo se ngere mba ndeba, ntabwo umwana wanjye, ntabwo njye nzasaba umwana wanjye. Eh? Ntabwo njye nzasaba umwana wanjye, reka, reka. Umwana wanjye nzamuzana ku isi, abeho yishyire yizane, anezerwe, arye ubuzima, ibyo ntakoze abikore. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Abeho mu mahoro nyine. Ushatse kuvuga ko mama wanjye yansabye se? Oya, icyo si cyo nshatse kuvuga. Wowe wese ubyijyanaho nyine, niba ariko bimeze simbizi, ariko wowe wese ubyijyanaho. Nshatse kukubwira ko umwana wanjye agomba kuzabaho atekanye, afite buri kimwe cyose. Nibyo byifuzo byanjye kandi nzabigeraho. Uzabigereho cyangwa ntuzabigereho. Nzabigeraho. Ntawe wifuza gusaba umwana we, ahubwo yifuza ko umwana we yabaho neza. Uwo wifuza gusaba umwana we nta bwenge bubirimo tu. Uvuga neza. Kandi nizera ntashidikanya ko iteka iyo wabyaye abana ushoboye kurera, ubuzima waba urimo bwo bwose wamushobora. Iteka nizera ko wabyaye mu gihe uba wakize biriya bikomere umuntu aba afite, iteka umwana wabyaye wamutunga kandi akabaho neza. Amina kabisa, muravuga neza, avuze neza, akwiye ama Amake? Akwiye ama Dushyireho ki? Shyiraho icyo ushaka. Dushyireho ki cyangwa dushyireho? Ushobora gushyiraho ki. Bya. Ushobora gushyiraho bya, ushobora gushyiraho byi, ibyo ushaka byose. Akuye amabyi. Gahera. Shara umwana mugome. Ariko niba umwana mubi bwakwiye ama byiyongerera. Byi. Ari jye nawe n'undi mwana mubi.